Sashe mwene data, wowe tubana kuri uyu murongo, urakoze kubw'umwanya wawe mwiza uduhaye. Turi ku gice cya gatanu kivuga ku mateka y'itorero ya Yesu Kristu. Tugeze mu kinyejana cya gatatu, ni kuva mu mwaka wa 280 kuzamura kugeza nko muri 330 cyangwa hafi ya 400. Iki gihe cyitwa igihe cy'inzibacyuho. None tugiye kureba igice kivuga ngo itorero ryari rya Kristu cyangwa se ryari ry'intumwa n'abahanuzi, noneho ribaye irya leta y'Abaromani. Kugira ngo tugere rero mwaya mateka neza, turareba umuntu wagize mu ruhare rukomeye cyane, umwami w'abami Constantine. Constantine rero turamureba ari umwana, turebe uko yagiye azamuka, noneho nitumara kurangiza tuze kubona ukuntu itorero ryacengejwe mu leta y'Abaromani. Amazina yose rero ni Flavius Valerius Constantinus, yavutse ku itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri mwaka 280, avukira na Isusi Moyesi ya kuri ubu ni mu gihugu cya Serbia. Ni umuhungu w'umukoresha w'ikoro mu bwami bw'Abaromani witwaga Constantius. Corolius ni umugore w'inshoreke witwaga Helena. Mu mwaka 193 se wa Constantine wari umukoresha w'ikoro mu bwami bw'Abaromani, yaje guhindurirwa inshingano, ashingwa gukorera mu ngoro y'umwami Maximilian. Iki gihe Constantine yasigaranye na nyina Helena mu gihe kigera ku myaka 7. Muri iki gihe se wa Constantine yari yarakunzwe n'umwami Maximilian cyane, ku buryo yaje kumusaba ko Constantine ashyingiranwa n'umukobwa. Mu mwaka wa 189 Constantine wari umaze kuba ingimbi, yaje gutandukana na nyina asanga si bwami, ari naho yahise ashyingiranwa n'umukobwa w'umwami w'abami Maximilian witwaga Fausta. Gushyingiranwa na Fausta kuri Constantine byamubereye irembo rikomeye ryo kuba umwe mu bavuga rikijyana mu bwami bw'Abaromani, kuko mu cyo gihe yatangiye guhabwa imyanya ikomeye y'ubuyobozi akiri muto. Mu mwaka wa 300 Constantine yagizwe umucamanza mukuru mu rukiko rwa Nicodemia mu burasirazuba, ubu ni muri Turukiya. Iki gihe Constantine yahise ategura ibitero mu bihugu bito byari byaragomeye Abaromani, ku isonga mu hari ubwami bwa Misiri bwo mu majyaruguru ya Afurika. Mu mwaka wa 303 Constantine yari umucamanza mu rukiko rukuru rwa Roma y'Iburasirazuba, yategekwaga na Diocletia. Yaje kujya yakira ibirego by'abantu bashinjwa gusenga Imana yo mu ijuru. Iki kikaba cyari icyaha gihanishwa gucibwa umutwe, kuko abandi basengaga izindi mana zitari Imana yo mu ijuru, bakagira ibigirwamana byinshi bitandukanye. Nubwo byari bimeze bityo ariko, ubukristu bwakomezaga kwaguka umunsi ku munsi mu bwami. Mu mwaka wa 305 haje kuba inama idasanzwe yahuje umwami w'abami wa Roma y'Iburasirazuba Diocletia na Maximilian wayoboraga ubwami bw'abami bwa Roma bw'Iburengerazuba. Imwe mu myanzuro yafatiwe muri iyo nama harimo guha ubushobozi bwo guhagararirwa n'abakozi babo b'indashyikirwa. Maximilian ahagararirwa na Constantius cyangwa Constantine, naho Diocletia agahagararirwa na Galerius. Constantius rero yaje gusaba umwami Maximilian ko umwanya wo kumuhagararira igihe adahari yaho umuhungu we Constantine, kandi nawe arabyemera. Constantine yakomeje kwigarurira icyizere cy'umwami Maximilian, ku buryo byatumye atona cyane gukundwa n'umwami wa gukundwa n'umwami kwa Constantine byatumye agirirwa ishyari n'umuhungu wa Maximilian witwaga Maxentius, wari uteganyijwe ko azasimbura isi. Ibi byatumye Maxentius agerageza kugambanira Constantine ngo yicwe. Mu mwaka wa 306 se wa Constantine yaje gupfa, biba ngombwa ko umwanya yari afite ibwami uhabwa umuhungu we. Iki gihe Maxentius yagerageje kwicisha Constantine gusa ntiyabigeraho. Umwami Maximilian yahise atanga itegeko ryo kwica umuhungu we Maxentius wari wagerageje kwica Constantine, kwica umuyobozi mukuru mu bwami bwa Roma. Umwami Maximilian yaje gupfa, hemezwa Constantine wari umukwe we ko ari ugomba kwima ingoma. Ubutegetsi bwa Constantine bwaje kurangwa n'ibitero by'ingabo yiyoboreraga we ubwe ku bihugu byose byari byaranze kuyoboka Abaromani. Constantine akimara kuba umwami yahise akuraho ibihano byahabwaga abakristu, kuva ubwo atangira kuba inshuti nabo ndetse akajya akunda kuganira nabo ku myemerere yabo mishya itari isanzwe imenyerewe mu Baromani. Constantine yaje gukurikira inyigisho z'abakristu ari nako ahura n'abayobozi babo kenshi, kugeza ubwo abasabye kubatizwa nawe akinjira mu muryango w'Imana nk'uko bivugwa. Mu mwaka wa 337 ubwo ubuzima bwe bwari buri mu marembera, umwe mu bihaye Imana witwaga Eusebius wayoboraga urusengero rwa Nicodemia yaje kumubatiza umubatizo utaravuzweho rumwe. Ubusanzwe abakristu ba mbere babatizaga mu mazi menshi.
gusa kubera ubuhangange n'igitinyiro umwami w'abami w'Abaromani yagiraga, byasabye cyangwa se byabaye ngombwa ko bamubatiza mu buryo budasanzwe, aho bafashe amazi make bamusuka ku ruhanga, bahita bafata umwambaro bamuhanaguraho ya mazi amenetse. Kugeza uyu munsi, ubu buryo bw'umubatizo mushya uracyakoreshwa mu madini n'amatorero amwe n'amwe. Kuva iki gihe, Konstantine yaje gukomeza kuba umukristo ukomeye cyane mu bwami, ndetse mu bwami bw'abami bw'Abaromani, aba umwami w'igihangange n'umugaba w'ingabo utazibagirana mu mateka ya muntu imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza. Konstantine yaje gupfa ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka 337 mu gace ka Ansirona, kuri ubu gaherereye ahitwa muri Azimuti muri Turikiya. Ukuntu itorero rya gikristu icyo gihe ryaje kwinjira mu buyobozi cyangwa se ryabaye rya leta y'Abaromani nyirizina. Itorero ryari iry'intumwa rero n'abigishwa, ribaye rya leta y'Abaromani. Iki gihe cyitwa igihe cy'inzibacyuho mu mateka y'itorero. Mu mwaka wa 313 umwami w'abami Konstantine yahaye uburenganzira abaturage bose bwo gutanga ibitekerezo no gusenga nk'uko buri wese ashatse. Avuga ko leta itazongera kwivanga mu miyoborere n'imyizerere y'amadini. Nyamara idini ya gipagani yakomeje kurwanya itorero mu kinyejana cya kane no mu mpera zacyo. Icyo gihe nicyo bise gutsinda kw'itorero rya Kristo. Konstantine rero mukuru, nk'uko twabibonye hejuru, yari nyina yitwaga Helena, yari umuja w'umukristo mu bwami bw'Abaromani bw'Iburasirazuba. Konstantine akaba yarafashe ubutegetsi mu mwaka 312. Bukeye rero ari burwane n'uwari waribye ubutegetsi cyangwa se wari warigometse ku butegetsi bwe mu Burasirazuba, ariwe Megizanse, yabonye iyerekwa ry'umusaraba wanditseho amagambo akurikira ngo ifatire insinzi muri iyi ntambara nk'ikimenyetso. Niko Konstantine we yabyihamirije cyangwa se yabitanzemo ubuhamya. Ingabo ze rero yahise azambika iyi misaraba. Ubundi misaraba yari isanzwe ikoreshwa nk'ikimenyetso cy'abakristo ba mbere. Amaze kuzambika izo misaraba, aza kujya kurwana ku rugamba, noneho urugamba afatanyije n'umwami w'abami witwa Licinius muri 313. Bategetse ko abakristo bishyira bakizana, amadini yose yemererwa gukora ku mugaragaro, ariko aguma nawe icyubahiro cyo kuba umutambyi w'idini ya gipagani ya leta. Amaze gutsinda n'ubundi mugenzi we Licinius yashyize ku ibere idini ya gikristo, ategeka ibi bikurikira: akarengane ku bakristo bazira kwizera kwabo kavuyeho, abakristo basubizwa ibyabo bari baranyazwe, z'abakristo zemerewe gusubira mu bihugu byabo, ibitambo by'abapagani ku bigirwamana bikurwaho, imikino yo guha abantu inyamaswa ngo zibarye ivanwaho, abayobozi b'itorero bakuriweho imisoro n'imirimo ya gisirikare. Umunsi w'icyumweru wabaye umunsi mukuru wemewe n'ubutegetsi. Byari bimeze bityo, abantu ntibemeye neza imitegekere ya Konstantine. Bakekaga ko yatanze uburenganzira busesuye ku bakristu atari kubw'agakiza, ahubwo ari ukubera inyungu za politiki. Mu mwaka wa 330 yahinduye umujyi wa Konstantinopoli kapitali nshya y'ubutegetsi bwe, isimbura Roma. Byahise bituma umwepiskopi wa Konstantinopoli anganya ububasha n'uw'i Roma. Noneho nyuma Konstantine amaze gupfa, hari abahungu baje kumusimbura, harimo Konstantine wa kabiri na Konstantine ndetse n'uwitwa Konstansi. Bari bararerewe mu gikristo, bigabanyije ubutegetsi nyuma y'urupfu rwa se. Bakomeje kurengera idini ya gikristo, ahubwo batangira akandi karengane ku bapagani. Idini yari iya gikristo yari yararenganye, noneho yabaye iya leta, itangira kwirukana no kurenganya abapagani. Nko mu mwaka wa 325 babujije gutamba ibitambo ku bigirwamana, no muri 336 bafunga insengero z'abapagani. Umwami witwa Yuliyani we yaje kuba umuhakanyi, uyu nguyu akaba yari mwishywa wa Konstantine. Yahakanaga inyigisho za gikristo, yongeye gushyira ku ntebe ubupagani, yirukana abakristo ibwami ndetse no mu mirimo, ariko ntiyabatoteza. Ni abari bo aho ijambo. Nabibutsa ko Abayuda, hari igice kinini cy'Abayuda ntabwo Abayuda bemeraga ubukirisitu. Icyakora ubutegetsi bwe bwamaze igihe gito cyane, apfa akenyutse. Mu rupfu rwe yahise avuga ati: uranesheje wa munyagalilaya we. Abamukurikiye bongeye kugenda, bagiye bashyigikira ubukirisitu. Ubutegetsi bw'uwitwa noneho Theodosius.
Theodosi ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa kabiri mwaka 1380 nawe yashyizeho itegeko ngo abantu bose babe abakirisitu ku ngufu. We yaciye iteka ko abantu bose bagomba kuba abakirisitu, nk'uko twavuga ngo umuntu wese agomba gukizwa hatagombye ko yihanye nk'uko tubivuga mu iminsi ya none. Kiliziya Gatulika niyo yonyine yari yemewe icyo gihe. Insengero z'ubupagani n'ibigirwamana byabo byarasenywe. Ikigirwamana cyitwa Victoire cyangwa se Imana y'ubutware gikurwa mu nzu y'inama nkuru y'ubutegetsi. Ibyo byatumye abaturage b'Abataliyani bivumbagatanya, ariko Theodosi ahita umwami Theodosi ahita biturisha vuba mu mwaka 1393. Itegeko ryo ku itariki 22/2 rya twavuze hejuru ryatumye habamo ingaruka zikomeye cyane ku itorero ry'Imana. Ni itangiriro ry'amarira n'agahinda mu mibereho n'amateka y'itorero. Kwivanga rero kw'itorero na leta kwazaniye abaturage ibyiza. Ibyaha bitewe n'imihango ya gipagani byaragabanutse, akarengane n'ubusumbane biragabanuka, bafata ingamba zo gufasha no kwita ku bakene, abanyamahanga, imfubyi n'abapfakazi n'abasaza. Ariko nanone itorero ryifatanyije n'isi mu gihe abakirisitu bamwe barizwaga n'ubwere bw'itorero bwari bumaze gushyirwa ku ruhande. Kwivanga kw'itorero kwazaniye ibyiza, kwivanga kw'itorero na leta kwazanye ibyiza mu ruhande rumwe ndetse kuzana n'ibindi bibi mu rundi ruhande. Rero ryahindutse irya leta ndetse rihinduka n'iry'abantu bose ku itegeko. Itorero ryatangiye gutoteza andi madini vuba bidatinze, ryinjirwamo n'abeza n'ababi, abakijijwe n'abishushanya bashaka inyungu runaka. Abanyamubiri batangira gusa n'abakijijwe bishushanya, bariganya imyanya y'ubuyobozi bw'idini ngo babone uko bikorera politiki. Urugero nk'aha ngaha ukuntu itorero ryagiye ryivanga, nk'umwami Constantine yatumije inama yita konsili yabereye Nice muri 325 ayitumiza nk'umuntu kuri itorero, kandi ntabwo ariko byari bimeze. Itorero ryari rifite abariyoboye. Imihango ya gipagani yinjiye mu itorero, amatorero yabuze ubuzima bw'umwuka, bwaratakaye, bwaragiye nk'ubwari mu itorero rya mbere. Gukiranuka kw'abakristu ba mbere kurabura, iminsi mikuru ya gipagani ihindurwa ya gikristu, gusa bakagenda bahindura amazina. Aha ngaha nko muri 1500 niho ibishushanyo by'abatagatifu n'abahowe Imana byinjijwe mu itorero. Bikira Mariya ahabwa umwanya w'ikigirwamana cya Venus na Diana. Numva ni ubuzima butari bworoshye, ni ubuzima butari bushimishije na gato, ariko ntabwo itorero rya Kristo twavuga ngo ryarazimiye, n'ubundi riracyariho, kuko n'ubundi amateka yatumye rikomeza kugenda ariko cyangwa se ko ryagiye rihererekanywa, n'uyu munsi turacyarifite n'ubwo hari ibintu byagiye bihinduka. Aya mateka rero adufasha kugira ngo tumenye aho itorero ryaturutse, natwe tumenye intambara turimo mu buryo bw'umwuka, uko tugomba kugenda tuyitwaramo. Mu gihe nk'ibi ngibi rero hagiye habaho ibintu by'akarengane cyangwa se ibintu bigiye bitameze nk'uko abantu babikekaga, wasangaga aho bari itorero rigenda rigira imbaraga. Natwe rero dukomere, turi kumwe na Kristo, tuzanesha kandi mu bihe bigoranye. Ni ukuri Imana ijya yigaragaza. Murakoze.